ubutima bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo. Ubuzima bw'abantu baturiye parike y'Ibirunga, abafite aho bahuriye no kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima by'umwihariko ingagi zo mu Birunga, byose ni mu kiganiro Inkera y'Ingagi, Gorilla Catch Night. Ingagi ni buri wa kane isamo ya za nimugoroba kugera isambiri. Inkera y'Ingagi, wow, ibyiza bitatse u Rwanda. Mugoroba mwiza kuri mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio, radio y'icyitegererezo, radio irimo kumvira ku 88.8 FM, ku 99.3 ndetse no ku 107.3 bitewe naho uherereye mu gihugu hose, cyangwa se ukaba watwumva no kuri murandasi, no kuvuga kuri internet aho wandika www.energy.rw. Nk'uko indanga kiganiro yamaze kubikubwira, kubikumenyesha, twinjiye muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Kane rwose mba ndi kumwe namwe nk'amatwi n'amabinga na gusigana, tuganira ku bidukikije, tuganira ku rusobe rw'ibinyabuzima. Reka nshimire abantu banyuze kuri page yacu ya Facebook, batangiye kutugenda batwohereza ubutumwa, ndagenda mbabona rwose. Abarimo kudukurikira kuri Instagram n'abarimo kudukurikira kuri Twitter, mwese reka mbahe ikaze, mbashimira kuba rwose mwakoze cyane, wumve ngo mwakoze kwa turi kumwe. Iki kiganiro bimenyereye ntago nza kuba ndi ngenyine, rwose mba ndi kumwe namwe aho tugenda tuganira binyuze ku mirongo yacu ya telefone 0780831111 cyangwa se 0723727290. Wenda ababashije kunyura ku mbuga nkoranyambaga zacu mwamaze kubona ikintu tugiye kuganiraho, nk'uko mugenzi wanjye yaramaze kubivuga, ni kimwe mu binyabuzima bitera ubwoba benshi. Abantu benshi barabitinye rwose, kumva benshi barashishwa iyo cyumvise. Njyewe rero nitwa Nkindi Patrick nk'ibisanzwe, nige tugiye gukomeza kubana muri iki kiganiro. Reka mfata akanya gatoya, amasegonda make, nze mbabwira ikinyabuzima tugiye kuganiraho. Ariko mbabwira munyure kuri page yacu ya Facebook kugira ngo dusangire ibitekerezo. Nkunda kukubwira ko isi iriho ibinyabuzima bitandukanye, iriho ibiremwa bigiye bitandukanye, ibiremwa gira gutya, ugasanga hari ibiremwa bigenda ku butaka, hari ibiremwa bijya biba mu mazi, hari ibiremwa biguruka, hari niba munsi y'ubutaka, byumvikane ni ibiremwa bitandukanye. Uyu munsi rero ikinyabuzima turaza kuganiraho ni ikinyabuzima, ni inyamaswa ifite imiterere yihariye, ni kimwe mu binyabuzima bifite bitagira amaguru, nta maguru bigira kandi ntibibasha kuguruka, byumvikane neza ko gikuruza inda, nta kindi ni inzoka. Inzoka rero ni kimwe mu binyabuzima, cyangwa se ni bimwe mu binyabuzima
ni nyamanswa inzoka nayo ubwayo ni inyamanswa gusa bigendanye n'imiterere ya buri nyamanswa hari inyamanswa zigira icyo bita umuryango cyangwa ubwoko bibarizwamo hari zigenda ku maguru abiri hari zigenda ku maguru ane hari zigenda zikurura inda hari zigenda ziguruka nazo kandi ari inyamanswa ndetse n'izindi zikagenda zibera mu mazi ariko zose zigahurizwa ku kuba ari inyamanswa cyangwa se ari ibikoko inzoka rero ni imwe mu nyamanswa zitagira amaguru niyo mpamvu iza mu bwoko bw'ibikururanda cyangwa se inyamanswa z'ibikururanda uretse ko uretse inzoka zo ku butaka buriya habaho ubwoko ubundi bwoko bugera kuri 70 by'inzoka ziba mu mazi aho zikunda kugaragara mu nyanja y'Ubuhinde muri Pasifika izi nyanja nizo zicumbikiye inzoka nyinshi muri ubu bwoko bugera kuri 70 ba mu nyanja ngo se buba mu mazi ku isi yose rero habarirwa amoko y'inzoka agera ku 300 ese uduteza amatwi n'ubuhe bwoko bw'inzoka uzi nihe nzoka uheruka guhura nayo ese yabavuze inzoka uyiti urayitinya ntabwo uyitinya bigenda bite ese inzoka imaze iki mu mibereho y'urusobe rw'ibinyabuzima tuze kuganira rwose ntimuje kure ntimuze kuntenguha tubane gatanu ku kandi Energy Radio allo ese ndi kumwe namwe allo wi oui, turi kumwe Energy Radio ro wi oui, ndakumva neza turi kumwe turi kumwe ntuje kure rwose mwageze mu mugenzi wa Kamubuga ego Kamubuga mukamubugana n'uwitwa Steven Steven ari Kamubuga nyine nashakaga kukubaza ego inzoka ziba ku butaka ko ziba mu mwobo zicukurisha ndaza kukubwira ntabwo ndaye nabyinjiramo byose uraza kubimenya kantegereje tegereza rwose nashaka kukubwira ko turi kumwe ntaza kwicwa n'irungu uhita profit ubaza n'ikibazo ntacyo bitwaye ibibazo ibitekerezo ndetse n'inyunganizi tugenda tubisoma ese turi kumwe alo ese yigendera reka nakira abangaba rero nyine batwereka ko turi kumwe byanga byakunda turi kumwe aya mahirwe nyine ntabwo yakoresheje neza reka tugaruke mu kiganiro nari maze kukubwira ngo inzoka ni imwe mu nyamanswa zitagira amaguru niyo mpamvu nyine iza mu bwoko iza mu nyamanswa zo mu bwoko bw'ibikururanda uretse inzoka zo ku butaka habaho ubundi bwoko butandukanye bugera kuri 70 bw'inzoka zishobora kuba mu mazi zibera mu mazi zidakuruza inda ku butaka zo zibera mu mazi pe zo ziroga aho zikunda kugaragara cyane ni mu nyanja y'Ubuhinde mu nyanja ya Pasifika naho zikunda kugaragara kuko izi nyanja uko ari ebyiri nizo zicumbikiye inyinshi muri izi nzoka nani wacu mu Rwanda hari inzoka ziba mu mazi sinzi nimba muzizi inzoka zijya gusa nk'icyatsi zikunda kwigendera mu mazi rwose ku isi yose rero habaho amoko y'inzoka agera ku 300 amoko y'inzoka nituvuga amoko y'inzoka ni kwa kuvuga ngo ikiryambeba ngo incarwatsi ngo kuzibagira ikirumira habiri n'izindi nyinshi izo zose raterateranya amoko agera ku 300 mu moko yose y'inzoka rero arenga gato amoko 600 ni inzoka zitagira ubumara ni ukuvuga muri ya moko agera ku 300 arenga 600 ni inzoka zitagira ubumara ni inzoka ushobora guterura ni inzoka ushobora gufata rwose nta kibazo ntacyo yagutwara naho andagera kuri 200 muri aya ngaya 600 ni inzoka zifite nari nkubeshye nari ngiye sikukindimo kubeshyera nanjye kukubwira nti mu moko yose y'inzoka zibaho kuri iyi si ya moko tuvuga agera ku 300 amoko 600 ni inzoka zifite ubumara 600 mu 300 tuvuga ngo amoko y'inzoka zigera ku 2400 nta bumara zigira hanyuma 600 muri zo rero muri 300 ziba zifite ubumara noneho muri izi ngizi 600 hari izigera ku bwoko bugera kuri 200 ni ukuvuga 70% y'ubwoko bwose bw'inzoka ziba ku isi zo zifite ubumara bwa bundi bukomeye cyane bushobora kukwica ko kanyu gahita upfa 70% by'inzoka zose zo ku isi zifite ubumara bukwica ko kanyu byumva bavuga ngo
wenda nginzoka nginiyi ngiyiguciriye ngo ntuvurwa ngwikurumye ngo hitupfa ngo ngo ntiwamara amasegonda ngahe abari muri zo ngizo ubwoko bugera muri ubu ngubu 200 gusa rero inzoka ziboneka mu bice byose by'isi ku isose nta hantu utasanga inzoka uretse mu bice bya Antarctica ibice bya Iceland mu gihugu cya Ireland mu bihugu nka za Greenland ndetse na za Nouvelle-Zeeland ni ibihugu dushobora gusangamo inzoka nimwe muri Nouvelle-Zeeland nta nzoka wabonamo muri Greenland nta nzoka wabonamo mu gihugu cya Ireland nta nzoka wabonamo muri Iceland nta nzoka wabonamo no mu bice bya Antarctica nta nzoka ushobora kubonamo ariko hasigaye hose ku isi inzoka zirahaba inzoka zikunda kwibera mu butayu zikunda kwibera mu mashyamba zikunda kwibera mu biyaga zikunda kwibera mu bishanga ndetse n'ahandi hose urugero nko mu nsisiro yo tuvuze mu nsisiro yo umva ahantu atuye abantu ariko burya ngo ntabwo inzoka zikunda kuba zivanze n'abantu cyane ziba zitaruye uyibona mu nzu ujye umenya ko hari icyabitumye iza muri iyo nzu ariko niyije mu nzu ntago ibije kukwizingiraho hari indi impamvu ndaza nkubwira impamvu inzoka ishobora kwisanga mu nzu Australia nicyo gihugu kwise kizwe kugira umubare mwinshi w'inzoka zifite ubumara. Australia nicyo gihugu kizwe kugira umubare w'inzoka nyinshi zifite ubumara cyangwa se zishobora kukura umugapfa. Muri rusange inzoka ibaho iri hagati ibaho hagati y'imyaka 10 na 25. Ntago inzoka igikunda kujya munsi iyo myaka. Baravuga ngo ingiri y'ubururange gakomeza ngikabahonga iriya ngo harano bajyaga batubeshya ngo haba urutare ngo habamo inzoka ngimaze imyaka 300 muri rusange rwose inzoka ibaho imyaka iri hagati y'10 na 25 uburebure bw'inzoka rero nabwo ntago bungana ntago inzoka zireshya kubera ko inzoka ubwoko bw'inzoka ziba ngufiya zigira santimetero 6 urumva santimetero 6 inzoka zireshya zityo rwose unakare ukagira ngo nurwara naho ubwoko bw'inzoka ndende zigira uburebure bwa metero zigera kuri 6 na santimetero 75 urumva ni hafi metero 7 hanyuma rero buriko ubwoko bw'inzoka nini ku isi ni ubwitwa king cobra ni inzoka ishobora kureshya na metero ziri hagati y'6 na santimetero 60 kugeza kuri metero 5 na santimetero 70 iyi ngiyi king cobra rero ipima igira uburemere bungana n'ibiro nibura bigera kuri 227 imifuka 2.5 rwose hafi imifuka 2.5 iby'ibirayi nibwo buremere ibipima iyo kuryamye urabandagarira kwica nyine iyi nzoka kandi ni imwe mu nzoka zifite ubumara nayo ubwayo irica nyuma yuko ishobora kuno kukubandamira yanakurya yana nivuga ko kurya ni ukukudoma ugapfa mu Rwanda rero naho ni hamwe muhaboneka inzoka zigiye zitandukanye ubwoko butandukanye haboneka ubwoko bwinshi bw'inzoka ariko izikunda kugaragara cyane iz'abantu benshi bazi ni inzoka zo mu bwoko bw'inshira hari izitwa imfuha hari izitwa incarwatsi hari izitwa impiri hari izitwa insana zo bakunda kwita mu ndimi z'amahanga ngo ni black mamba hari inziramire hari ibiryambeba n'izindi nyinshi ni nyinshi cyane nubwo hariho amoko menshi y'inzoka icy'ingenzi wamenye nuko inzoka zose zigabanyijemo ibyiciro 2 aho wayibona hose ibiri mu kimwe muri ibyo byiciro icyiciro cya mbere ni inzoka z'ubumara inzoka z'ubumara nuvuga ni za zindi zishobora kukuruma cyangwa se zishobora kukuruma cyangwa kugucira ukaba wapfa cyangwa se ukaba wakwangirika bikomeye hakaba n'inzoka zitagira ubumara ni ukuvuga ubumara bwazo ntabwo bwica cyangwa se ngo bube byagusaba kuvurwa kwa kundi nyine urumva tuvuge nk'iyo nkuru y'ikirukurumye uruyuki rugira ubumara ariko buriya bumara ntabwo bwakwica ni inzoka rero hari inzoka zigira ubumara ku buryo ushobora kukuruma ukishimagura cyangwa se ukabyimbirwa ariko ntibe ngombwa ko bakuvura ntibe ngombwa ko kandi uza kugira n'ikindi kibazo izo ni inzoka tuvuga ko zitagira ubumara mu gihe hari izindi nzoka noneho byitwa ko zifite ubumara mu gutandukanya rero izi nzoka zifite ubumara n'izitagira ubumara abahanga babikora bifashishije ibyuma byabigenewe ntago wayireba ngo ituvuga ngo ngiri ya sengira ngo nta bumara ifite oya hari igihe ya kurya rwose ariko
hari inzira nkeya n'abandi bantu bashobora kwifashisha mu gihe mu gushaka kumenya nimba iyo nzoka bahuye nayo ifite ubumara cyangwa se idafite ubumara. Mu gihe rero ushaka gusobanukirwa icyiciro cy'inzoka muhuye, jya wibanda ku miterere yayo. Amaso y'inzoka ntabwo asa, zimwe zifite amaso afite ishusho ajya gutera nk'igi kandi ashashagirana, naho izindi zikagira amaso yiburungushuye ameze nk'uruziga. Niba ujya kunda kwitegereza amafoto y'inzoka, hari inzoka uzabona ku maso yazo, amaso yazo ajya kumera nk'igi atari uruziga nyaruziga, mu gihe izindi usanga zifite amaso y'uruziga. Ubusanzwe inzoka zibarirwa mu bika bitatu, ni ukuvuga ko habaho inzoka ntoya, inzoka ziringaniye ndetse n'inzoka nini cyane. Kumenya niba umutwe w'inzoka runaka ufite ishusho y'uruziga usongoye cyangwa uteye nk'igi, byagufasha kumenya niba ibarizwa mu zifite cyangwa se mu zidafite ubumara. Nyamara ko ntago ari gihamya ntakuka, kubera ko ntago ari cyo gihamya cyanyacyo cyakwemeza ko iyo nzoka itagira ubumara cyangwa se bufite, ariko kureba niba ifite ishusho y'uruziga, umutwe wayo nyine wiburungushuye ari ikizeru, cyangwa se ifite ishusho y'umutwe wayo usa nk'usongoye, ushobora kumenya niba ifite ubumara cyangwa se idafite ubumara. Bigendanye naho inzoka ziba rero, bigendanye n'ibara ry'amaso yazo, bigendanye n'imiterere y'imbone naho muhuriye, ingano y'amaso yayo akenshi bihuza n'uko ifite ubumara cyangwa se nta bumara ifite. Mbese ushobora kurebera ku miterere yayo ukamenya nimba iyo nzoka ifite ubumara cyangwa se nimba nta bumara ifite. Inzoka z'ubumara ku migongo yazo, ubu none reka mbasobanurire. Inzoka z'ubumara ku migongo yazo zigira amabara menshi kandi mato mato anyuranyuranamo, bigatuma iyo uyirebye ijya gusa n'ibengerana cyangwa se ishashagirana. Ujya ubona inzoka ukabona irashashagirana ifite utuntu abajya bangubwira ngo n'igitenge gishyashya. Iba inzoka z'ubumara ku migongo yazo zigira amabara menshi kandi mato mato agenda anyuranyuranamo, bigatuma isa n'ibengerana cyangwa se ishashagirana, kandi umubyimba wazo aba ari munini ndetse zikunze kuba ngufiya. Ubona kisa nk'ikibyibushye kandi ntagikunda kuba ndende. Umutwe wazo rero ubufite ishusho ijya kumera nk'urukiramende cyangwa se nk'umutima. Aha, uzare ukuntu umutima umeze. Umutwe w'inzoka ifite ubumara iyo urebye ubona ijya kumera nk'ifite umutima, umutwe wayo umeze nk'umutima. Naho rero inzoka zitagira ubumara zo zigira amabara atondetse neza ku murongo kuva ku mutwe ukagera ku murizo, kandi zikunda kuba ari ndende cyane ndetse zinyororotse. Nubona akayoka kanyororotse gafite utubara rwose ukavuga uti irani na karakabarana n'umuhondo n'icyatsi, ntago ari uruvangitiranye, iyo nzoka rwose ushaka wayiterura ntacyo yagutwara. Ipfa kuba ihorose ari karekare kandi ukabona amabara yako arasa naho ari ku murongo, ntago acucikiranye uburyo n'uyirebye ubona idashashagirana cyane. Narindimo nkusobanurira uburyo ushobora gutandukanya inzoka zifite ubumara n'inzoka zidafite ubumara, ariko kandi ibintu by'ingenzi wakwitaho kugira ngo umenye inzoka y'ubumara ni ibi ngibi. Icya mbere, ziba ari ngufiya kandi zibyibushye. Inzoka zifite ubumara zikunda kugira utubaragwe ku mugongo wazo, kandi ikagaragara nkaho igakunda kugaragaza umurizo wayo cyane kuruta kugaragaza umutwe. Ni ukuvuga ngo iyo niwitegereza nk'inzoka yitwa nk'impiri, uhita ubona ko hari igifite umutwe, ikagira igihimba, ikagira n'umurizo. Aho umurizo utangiriye uhita uwubona byanga byakunda. Noneho ahantu iryamye cyangwa se sinzi namara nabyita kubunda, aho iryamye ho ngaho yagandagaje, ikunda gusabaganya umurizo wayo. Mu gihe inzoka zitagira ubumarazo, iyo iryamye ibiryamye irizinga ikaryama yose, ntago ikunda gusiga igice runaka cy'umubiri wayo. Ikindi kandi inzoka zifite ubumara zigira imboni z'amaso zifite ishusho ijya kumera nk'igi. Ntago iba ari uruziga rwuzuye, iyo uyirebye ubana agira ngo niigi. Naho ibintu bibiri biranga inzoka zitagira ubumara, nuko iyo uyitegereje neza ubona isa nk'isinziriye, ntago ubona ifite ijisho
ripika muhuzi rishuka unugiza ubwoba ibumeze nk'isinziriye mbese ibirebe icyoroshye mu buzima bwayo nta na rimwe iba yumva yababaza ikindi kiremwa iyi myitwarire ituma izindi zishobora kuyirya nazo zigapfa kuko nta bumara zibafite ni ukuvuga ngo kubera ko yo ni inyampuhwe ziba zisa nk'ari inyampuhwe ntago zibazumva zababaza ikindi kiremwa ni inzoka z'inyamahoro niko nabyita bituma rero izindi nzoka zifite ubumara zishobora kuzirya nazo ubwazo zikazica ikindi kintu kizaranga kizakubwira inzoka zitagira ubumara uzazibwirwa nuko ari ndende kandi zishororotse cyane zira ntago zibyibushye ndetse rwose n'amabara yazo abateye ku buryo bukurikiranyije neza mbese nimba uje ubona nk'ikisi sinzi uko nabyita abakurikiranyije neza akaba akora impande ikinyampande runaka ashobora gukora impande eshatu cyangwa se impande enye mbese nimba uje ubona umukeka kwa kundi amabari umukeka bakurikiranyije neza tondetse akaba yakura ikinyampande runaka gutandukanya rero amabara y'inzoka bifasha kumenya neza inzoka muhuye iyariyo kandi nibyo by'ingenzi kurusha izindi kubera iki kubera ko inzoka harubwe itaguha amahirwe yo kuyitegereza ngo ubanze ugenzure ibingibi bitumaze kuvuga haruguru ikaba itaguha ayo mahirwe ikaba yakwirukanka cyangwa se ikaba yagusatira namaze gufungura umurongo wa telefone muraza kutuhamagara kuri 0782 3211 11 mukanya harabatubaje se zirya icyizororoka zitendaza kukubwira rwose ikiganiro kiracyahari n'ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook ndabunyuzamo amaso ngenda mbusoma ne Jude Diallo allo wiriwe neza allo winda kumva neza nyindi komera urakomera komeye yego meze neza nta kibazo eh umeze ute nyindi karame meze neza eh meze neza nta kibazo eh ubwo uravugana rya mukuru yego rya mukuru bibereye ibutoro nyamucucu rero eh ariko nyi karame izinzoka ubwo iyo wabuze ibyanaka eh kwa buzengu ushobora kuyitegereza ukayimenya ayo mahirwe yayagwa kurumva ko ishobora kuba nta mikino zigiraga ariyo ushobora gusanga yisinziriye rwose urugero nk'impiri zikunda kuba ziryamye zirimo kugona eh ashobora kuyibona yaryamye ariko nanone yarakaye ntago yagwa ayo mahirwe yahita ikwa ahita musimbuka ariko nge ntago nawe ndayibona ndoka ndabona bamaze imyaka kuri isi irenga 20 ariko sindabona inzoka nturabona inzoka nayimwe ntago ndabona inzoka nimwe kandi nabaye mu mashamba cyane shaka umwanya ushake n'amafaranga uzaze nkujyane ikigo nasuye kibamo bororeramo inzoka z'amoko atandukanye ariko mu Kigali ngo hari izibagayo ngo ziryanaga cyane ntago ziryana nta muntu zariye ntago ziryana ntago nta muntu zariye ubwo none bivuze ko ziriya zitaryana arizo babagabo babikaga mu mufuka mu mashashi zivamo zinaryana mu mujyi wa Kigali hari aho bazorora zirahari rwose wajya kuzisura ukazireba zinaryana ariko uburyo hameze ntago zakurya none se nyi hari ukuntu wumva umuntu ngo yafashe inzu ego alo rya mukuru ahise agenda atarambaza ikibazo cye yitwa Billy Gates ko Claude ari kukagihanga ati mwiriwe neza nkindi Patrick nkunda ndagukunda cyane birenze uko bitekereza ati ni intumwa ya rubanda Jean Claude tuyiramye kukagihanga bakunze kwita Billy Gates ndabumvira iburera mu murenge wa Nemba ati ese ati tubwire imibereho y'inzoka ese inzoka imaze iki mu buzima bwacu ese inzoka yororoka gute ese itunzwe n'iki urakoze cyane Alo. Wi ndakumva neza. Alo. Yewe. Wi. Umeze ngimi. Meze neza. Kabisa byanga banatwe tubatuhabaye. Yego. Ni usambura vugana n'umuntu w'Samuel kabisa no karuza byanga bo. Yego Samuel. Batwagwaye kaza mu kigali gera inkaye. Yego. Ubyukuri. Kubwiye akamaro ubukuntu mbese ushobora guhura nayo ukamenya ngo mbese iteye gutya yego nagiye mora n'inzoka nyinshi eh hari inzoka ibirimo ibara wagira ni kaki ni n'umukara yego wani bayitwa tibu eh
ariko umuntu ubuze ngo amazi imyaka 20 ngo yabagamishije amango atarabonye inzoka ngo yabuze n'akayoka gato yabona nanjye byari bincanze buriye oke noneho yego iyo nzoka iko kimbonzo bantu bimbira ukundi keye ndetse n'ingazi cyangwa kebuke mu bumara bwayo bungane uyu munsi rero nahisemo kugenda mbaganiriza ku nzoka muri rusange ariko mu biganiro byacu by'ubutaha nzajya ngenda mfata inzoka imwe imwe dufate nk'umusana tugarukeho turebe hano buriya bumara bwayo buva gutyo mbanje narindi kubwiye yego kwigeze guhura no tuvuye mu kazi ari wajyanye ikivuvu kiri gutambuka mu rubingo buri wese akijijwe n'amaguru iyo ngiyo rero yari ndende cyane arikirekire ngo baravuze ngo cyitwa timbo kiba kirimo umukara na n'ibara ry'ikaki arikirekire humura nta humura turi kumwe gatanu kandi tuba tugushimira ikiganiro kiza mudahwema kutugezaho urakoze cyane Samuel we asante umbuye n'akayo kakanyururutse namenya ngo mbese kanyinisha nahora n'akakandi kagufi akakanya mane ngiyirukiraga wakwiruka wafumyamo kibuno mpamaguru nikibuno mpamaguru turi kumwe sawa itwa Samuel ari mu byangabo ati ngiye nyibonye nakwiyirukira ku butumwa bugufi rero yitwa umusaza riti ko ati mwiriwe neza nkindi Patrick urasuzwa na mbona banga Boniface wewere wakwihebeye urakoze cyane ndabumvira gakenke muyongwe mu nganzo inyarubuye ati twagwaye ikaza mu kiganiro inkera y'ingagi none noza tubwirukanye nikitwa kagoma kagoma ntagarakanyo nini igisiga ubyo menye gutandukanya ibisiga n'inyoni kwabaho inyamaswa n'ibikoko no hakabaho n'udusimba Kabuga Fideli ariko hagataho rwose umusaza riti ko humura humura nzabigarukaho kagoma ndimo kubikoraho ubushakashatsi nitabaza abahanga nyamuneka bimana urabanza kujya kubaza abahanga muri ibyo bintu umugabo witwa Fideli Kabuga Fideli ati hello Patrick nk'ibisanzwe ndabumvira numukunzi wanyu Kabuga Fideli twagwaye ikaze urakoze cyane Silver kuri Shamba ati mwireneza Patrick nk'ibisanzwe ni Silver kuri Shamba twabaye ikaze mu kiganiro inkera y'ingagi dukunda makuru meza mutugezaho turi kumwe ne Radio Ambassador kubw'Imana Etienne ari kitabe ati mwireho neza ati turi kumwe nta gukuraho urushingiro urakoze cyane habi inshuti Bades ati Patrick ni yitwa Habinshuti Laban aka Badesa ari Nyaruguru ahantu bitwa mu Rwungo ati gusa ndi kumvira gakenke turi kumwe dukunda ibiganiro ikiganiro nkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima atuze kutubwira akamaro k'inzoka iyo tuyumvire Eric Patino ari mu mwiko ati twagwaye ikaze mu kiganiro nkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ndagushimiye ku icyo kiganiro kizo wateguriye cyerekeranye no ku nzoka ati gusa ndumva iyo nzoka atari ari hatari kabisa biro 2727 ati gusa muri abari mu beza mutaka minerivare hano turabakunda cyane urakoze bireme silenje timwaramutse neza timwiriwe nako emay ntinyiriye umusore wanjye nkindi kaze mu kiganiro nkerenga gy'inusere rw'inyabuzima ati gusura koze kutuganira ku nzoka kuko tuzibona zigendera tukazikinisha ariko inzoka ituraga nyuma y'igihe kingana iki ariko inzoka ziramba cyane izo muhe bwoko ndaje nkubwire rwose ukibaza ngo zirya iki zitungwa n'iki muri rusange inzoka zitungwa n'ibintu bitandukanye ariko byiganjemo urusekabuye no kuvuga umusenyi cyangwa se urutaka ariko kandi habarimo zigenda zibivanga n'udukoko dutandukanye turimo nk'imiserebanya imbeba amasazi inyoni n'ibindi hanyuma ariko zikarenzaho umusenyi ikindi burya umunwa w'inzoka ushobora kwasama ukagera kuri dogere 150 abantu bazi ibyabye bijyanye na dogere ngira ngo murabizi bavuze dogere 90 imfuruka igororotse ku kigero cya 90 habarimo hagororotse neza yo rero ishobora kwasama ikarenza ku kigero cya 90 ikageza ku 150 hafi rwose kenda kwisubiramo ibi bituruka ku kirero ibi bituruka ku kuba ku mfatiro z'amagufwa z'inzasaya zayo usasanga hariho imikaya aho amagufwa ahurira afite ubushobozi ayo magufwa ahurira abafite ubushobozi bwo kwikwedura no gukweduka cyane bityo na ya magufwa akabasha gutana no kuza kwihuza mu buryo bworoshye mbese bigereranye n'uburyo wafata intoki zawe uri kuzibona
ikiganza cyawe uri kukibona arambura intoki zose hanyuma use nkufata igikumwe ukirambure nubwo bwose kitavaho ariko witubona ko harimo imikaya cyangwa se inyama zishobora gusa nk'izikwedura bigatuma igikumwe cyawe kibasha gukweduka cyane kurusha izindi ntoki. Ibyo rero bituma inzoka ishobora kumira ikintu kiruta ubunini inshuro eshatu. Buri inzoka ishobora kumira ikintu kiruta ubunini inshuro eshatu. Gusa hagiye habaho n'udushya tw'inzoka zagiye zimira ibintu binini cyane cyane bikarangira zishwanyutse cyangwa se zituritse. Ibyo byagiye bibaho. Icyakora hari n'inyamaswa zihiga inzoka, nubwo inzoka zirya izindi nyamaswa ariko hari inyamaswa zihiga inzoka cyangwa se zikunda kwica inzoka zikana zirya zikazirya rwose. Muri izo rizo harimo ikitwa urusi ni sinzi ukundi buyita mu Kinyarwanda, habamo igitwa za coyote, ubwo ndabyita gutera bo sinzi ukundi buyita mu Kinyarwanda, habamo izitwa za fox birura, habamo alligators ni kuvuga ingona, habamo izitwa utunyamasyo, hari utunyamasyo tw'umwoko bwitwa snapping natwo tushobora kurya cyangwa se kwica inzoka n'izindi nyinshi cyane. Hari inyamaswa nyinshi zigenda zishobora kwica inzoka. Ahanini inzoka zikunda kwibera mu myobo, twabivuzeho hari ugeze kubimbaza ati ziba hehe. Inzoka zikunda kwibera mu myobo n'ahandi hantu hose ariko zishobora gusanga hashyuha, kuko ubusanzwe inzoka ntabwo igira amaraso mumbabari, kuko ubusanzwe inzoka igira amaraso ahora konje, amaraso y'inzoka ahora konje, ahora konje. Kwa kundi ufata kuyawe ukomeretse ukumva arashyushye cyangwa se ayihe n'ukumva arashyushye cyangwa se ayinka, ay'inzoka ahora konje. Kugira ngo ibashe kubaho rero bisaba ko nibura ijya ahantu hashyuha. Niyo mpamvu inzoka zikunda kumara igihe kinini zibereye mu myobo, burya ziba zihisha ubukonje zitegereje ko haza agashyuhe nazo zikabona kuba zasohoka. Niyo mpamvu inzoka uzayisanga ahiri hose igiye kuba mu buzima bwayo bwite, irabanza ikikunja kuri akwikunja ibishaka agashyuhe. Niyo mpamvu inzoka uzajya kubona ukabona yinjiye mu nzu. Nta kindi kijyana inzoka mu nzu ni ugushaka ubushyuhe. Harigihe rero inzoka zigumira mu myobo igice kinini cy'ubuzima bwazo zigasohoka gusa ariko zigiye guhiga cyangwa se zigiye kota akazuba, ubu yamara kota akazuba ikisubira mu mwobo cyangwa se yamara gufata icyo yahigaga ikisubira mu mwobo. Inzoka zose zigira ururimi, zose zigira ururimi rufite udushami. Inzoka zose zigira ururimi rufite turatuntu tubiri tumeze nk'udushami, kandi inzoka zifashisha ururimi rwazo zikarusohora mu kanwa zikarwerekeza mu byerekezo bitandukanye kugira ngo zibashe kumenya ibintu bitandukanye biri hirya no hino bizugarije biri hafi aho ngaho. Kwa kundi ubona akarimi k'inzoka kagenda kikubita kakagaruka, buriye irakohereza kavuga ngo reka nkohereze iburasirazuba numve n'iki kiriyo, igakubita gatuma tabura burasirazuba hariyo nkindi ntaribi ari mu kazi ke ntago arimo kunyendereza itimenye ibyo urimo gukora niba urimo kuyisatira niba urimo kuyihunga umuvudu kuri kugenderaho byose yakubita imbere ikahasanga ikumva hariya akabeba karimo gusabagatanya hamfa aho ngaho kabote he hari hari ikiryo reka ngende. Ruriya rurimi rero ruzifasha kumenya aho ikintu runaka kirimo kuza kizisatira cyangwa se icyo zo zirimo gusatira zirimo kugenda zegereza, ni nako zibigenze iyo zirimo guhiga icyo kurya. Uretse ubu buryo inzoka zigira n'ubundi buryo bwinshi zifashisha iyo zishaka icyo kurya cyangwa se iyo zishaka kumenya ibindi bintu biziri hafi. Icya mbere zikora ni ugufungura utwenge yazo tugasohora umwuka ushyushye kandi urimo ubumara. Ijya ku maso yazo habaho utuntu tumeze nk'utwenge, igira gutya ikadufungura utwo twenge tuba turimo ubumara ikatwohereza hanze twatwongera. Hanyuma rero wa bwa bumara bugeze hanze, uwo mwuka hita ukubitana n'ikintu runaka ukagaruka n'impumuro ya cya kintu, bityo inzoka ikabasha kumenya ngo imbere yanjye hari igiki, hari imbeba, hari ikinyoni kirimo kwirira, hari icyare, hari inyamaswa iryamye. Bitse kuri uwo mwuka ushyushye ubuvanze n'ubumara isohora inyuje mu twenge tuba turi ku maso, hanyuma twamara kwivanga n'umwuka hanze tukagarukana ibisubizo bitandukanye. Ikindi kintu cya kabiri ishobora gukoresha ishaka kumenya ikintu kiri hafi ni uko inzoka buriya ngo zigira utugufwa dutoya cyane tuba ku ruhande tuba ku mpande dufasha inzoka kugenda.
mbese kunda yazo, kunda yazo. Nubwo twebwe tubona nta maguru zifite, habaho utuntu tugufuka dutoya dutoya cyane tugenda tuhagana ku mpande kunda yazo, dutuma ibasha kugenda. Iyo hari ikintu runaka kiri kwegera inzoka, utwo tugufuka natwo dutangira kumva umutingito, dutangira kumva ikintu kirimo kuza kumva n'umunemo kuza gusanga uhita ubyumva. Bityo rero inzoka ikamenya ko hari ikintu runaka kirimo kugenda kiza kiyisanga. Kabote rero hari ikintu kirimo kuza gifite umutingito, urumva iyo iba yakozeje inda ku butaka ikintu gikandagiye hasi hita ibyumva. Inzoka ishobora gufata, ishobora kwica, ishobora no kumira ikintu kiruta inshuro eshatu mu bunini. Ibi biterwa n'uko nyine inzoka ifite urwungano rw'amagufwa yazo rubasha kwitandukanya cyangwa se kwirekuranya mu gihe cyose bibaye ngombwa. Wowe umuntu aramuneye gufasha akaboko kakagoronzora, uvuze induru uti mamari ndapfuye, mamari ndapfuye, kubera ko amagufwa yacu ntabwo abasha kwitandukanya cyangwa se kwirekanya. Ariko ku nzoka z'uko biteye, buri inzoka ushaka wayibarangamo umunani, wayibangamo cumi na kangahe, wayibyorongotora ntacyo biyibwiye, amagufwa yayo abasha kwitandukanya akongera kiyegeranya mu gihe rwose bibaye ngombwa. Ntabwo inzoka igivunika. Niyo mpamvu inzoka kugira ngo uyice bisaba gukubita mu mutwe, kubera ko ahandi hose wakubitira n'ubundi irakomeza ikigendera. Nyuma y'igihe gito rwose irongera ikigendera. Inzoka nyinshi mu kororoka kwazo zitera amagi. Inyinshi zitera amagi, gusa hari ubwoko, hari amoko make y'inzoka. Urugero nk'inzoka zikunda kuba mu mazi, zo ntabwo zikunda gutera, ahubwo zo zibyara ibyana, zibyara abana b'inzoka. Ariko izindi zo usanga zitera amagi. Mu gihe inzoka yateye amagi rero, mu kuyarinda ivubura ubumara ikabushyira mu rurenda. Urabona hari ururenda ruba rurimo ya magi, noneho ifata ubumara ikabuvura, ikabucira ikabuza kuri rwa rurenda rurimo amagi, ubundi cyayo magi, maze buri kiremwa cyose cyegereye kuri ayo magi kigashaka nko kuyarya, kigakubitana na bwa bumara, kigeta cyakwihumuriza kikumva bwa bumara ni bubi, bukaba bwakigirira nabi, kikigendera. Inzoka zo mu mazi zimwe na zimwe zo zibyara abana bazo, ibindi binyabuzima nkururanda byo mu mazi nabyo bishobora kubyara abana, nazo ngo zigira ubumara, gusa ntizikunda kubangamira abantu kubera ko ubusanzwe ziritonda cyane kandi ngo ziriyemera. Inzoka zo mu mazi ngo ziriyemera, ziba zifitiye icyizere kirenze. Uretse n'ibyo kandi ngo amenyo yazo aba ari magufi cyane ku buryo atakwinjira mu muntu ngo amuteze uburibwe bukomeye. Naho ngaho inzoka zo mu mazi zitandukana n'izo ku butaka. Zimwe zitera amagi, izindi zikabyara. Zimwe izo mu mazi ziriyemera cyane, ziba zifitiye icyizere, ibyo bita kugira confidence. Mu gihe izo ku butaka zo ziba zicunganwa na buri kantu kose gaciye, aho ngaho zivuga ati nyamuneka turashize. Nubwo inzoka ari igikururanda, ariko habaho ubwoko bugera kuri butanu bw'inzoka bufite ubushobozi bwo kuguruka cyangwa se kugendera mu kirere. Nubwo tubizi ko ari igikururanda, hariho amoka atanu y'inzoka afite ubushobozi bwo kugendera mu kirere. Reka tubyite kuguruka kugira ngo byumve neza. Akenshi zibikora iyo ziri kwirwanaho cyangwa se ziri mu gihe zirimo guhiga ikintu kizirusha imbaraga. Urugero rugaragara cyane ni nk'inzoka zitwa insana cyangwa se umusana. Izi nzoka dukunda kuzibona no mu Rwanda. Ni inzoka ishobora kurira igiti yashyika hejuru, ikabasha gusimbuka metero nyinshi cyane, ikaba mbese ku buryo uyibonye wavuga ngo yagurutse, ariko mu by'uko ntago iguruka kuko nta mababa ifite. Uruhu rw'inzoka rero rwiyuburura nibura inshuro imwe buri kwezi. Buriya nubona icyiyuburu rwe cy'inzoka, ujye umenya ko iyo nzoka yakihataye mu kwezi gushize. Uruhu rw'inzoka nk'uruziramire n'izindi nini zishobora kuvamo ibikoresho nk'imikandara, inkweto, amasakoshe, imitako n'ibindi bitandukanye. Alo, Enedre Diallo. Visa ise agenda. Reka nongere nsome ubutumwa bukeya mwagiye mutwoherereza.
ambasaderi Makenzi ari rurinda tumeze te nyine Patrick nkuko bisanzwe n'umukunzi wanyu Makenzi ntumwe ya Rwanda ndabumvira hano rurindo gushoki mu gitaba imbere ya karere ati noneho uzambwire kunzo kazo mu bwoko bwa nakonda ibiro zipima umbwire niba zifite ubushobozi nk'ubwa Cobra ubu zifite ubukana nka Cobra gusa mbafite ku mutima rakoze cyane Gabriel kugikumba timuneza nyine Patrick twagwaye kazana kugikumba turi kumwe gatanu ko kandi witwa twagira Mungu Jean Paul ati nkindi nkuko bisanzwe twagira Mungu Jean Paul uzwi nka Badana mbakurikiye nibereye kuri poste de santé ya Rukondo muzansuru muzansubanure ku gasimba bita Inanda Inanda tuzayigarukaho rwose Claude tuyiramye wakoze cyane ati kigano kiratwubakura koze rwose Singizo Olivier yitwa Uncle Austin Elia timure neza nyine Patrick ni Elia bakunze kwita mwana funza no mu kagari ka mugari mu mudugudu wa Terimbere kiganiro kinkanyara ingagi n'urutse rw'inyuzo turagikunda cyane Mogani Venus ati ari kamuga ati tubwire byinshi kunzo kaza tubwire no kuri Anaconda yego Anaconda tuzayigaruka ko mu buryo bwimbitse Witwa gake gake ati ni igikoko ntajya menyera rwose ati wabo wabeza turabakurikiye mu nkera y'ingagi tare kuke ni igikoko ntajya nimenyera pe Allo allo Yindi wiriwe neza Wiriwe onkindi Pierre Yego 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 Kamera kamera Patrick Kamera cyane kuvugana na Mpayimana rewoneza Yego Mpayimana Ano mu kagari ka mugari umudugudu wa Kabagabo Yego Yindi nshaka kunsobanurira ku nzoka y'inshira Yego Yombi nzoka y'inshira igira ubukana bwinshi ngo ndabwo igomberera kuri umu muntu ngo nimuciye agira ikibazo Irakuvundereza kubigahwana kumucira byonyine biba bihagije inshira inshira rwose ni nyayo ni inzoka mbi ifite ubumara imwe mu zifite ubumara butihanganirwa ngende karame karame ubwo rero ikiganiro cyaba no mu mudugudu wa Kabagabo kiratinyura urakoze cyane mu Kabagabo kandi iyo nsenga hari akabazungu na mwanafunze bagire umugoro wa mwiza sante sana itwa veterineri Priska ati iki kigano ko giteye ubwoba wana tumaze kugera ku isaha y'isamuya zirenze 53 urumva ko turi gusatira umusozo reka nkubwire rero akantu itunu ugomba kumenya ikigo mpuzamahanga gikurikirana ukuboho kw'inyamaswa ku isi kitwa IUCN International Union Conservation of Nature kigikora raporo buri mwaka ku nyamaswa ziri kugenda uburyo zigenda ziyongera zigenda zikendera zitameze izabuze burundu twabuze Iki kigo rero gerutse gutangaza ko inzoka zo mu bwoko busaga igihumbi ziri kugenda zikendera muri bwa bwoko 3000 twavuze ubugera ku gihumbi ntago bukiboneka henshi ku isi kubera ingaruka ziterambere rigenda rituma inzoka zibura ubwinyagamburiro Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS riherutse gutangaza ko buri mwaka abantu bagera kuri 5,400,000 barumwa n'inzoka Inzoka zirabaruma 5,500,400 barumwa n'inzoka hanyuma abarenga 81,000 buri mwaka birangira zibahitanye ubumara bw'inzoka burabahitana pe hanyuma rero ugahita wibaza uti ishami ry'umuryango w'umugirigete ritanga ikibazo kivuga ngo ese wakwitwa rute mu gihuye cyangwa se mu gihuye n'inzoka cyangwa se mu gihutiye mu gihugu kirimo inzoka nyinshi ikintu cy'ambere ugomba gukora n'ukwirinda kwegera cyangwa se kwendereza inzoka mu gihuye ibonye nubona inzoka aho cyangwa ngo ngiye gushaka ngo igitinze nyikubitikire kiri mu nzu naho nimbira ahandi hantu reka inzoka yabandi yigendere icyaka birugomba gukora ni ukwigengesera ahantu hose mushobora guhurira urugero nko mu ishyamba ugomba kwigengesera mu bantu bakunda koga amazi mu koga mu mazi manini cyangwa se amazi yo mu bishanga mu madamu ugomba kwigengesera mu nshe kuzo kazikunda iyo zinjire mu nzu ziba zije gushaka icyo kurya amazi cyangwa se zikurikiye ubushyuhe nkuko nabikubwiye rero nta handi zita zijye ntago zijya muri saro zitashaka ahantu zihisha aho hantu rero mu nzu tugomba kuhirinda no kuharinda abantu icya gatatu buriya ngo urusaku rw'inyoni nyinshi
ahanini rushingira ku kintu giteje akaga kiba kiri hafi aho ngaho zikagisakuriza kugira ngo zicyamurure cyangwa se zitanga ubutumwa ku muntu. Byaba byiza rero mu gihe uzumvishe uhisuka tukanyura handi hano. Nugera hano kumva inyoni ziri kuri muri jwejwejwejwejwejwe. Jukata wisubira inyuma cyangwa uhindure ahantu urusaku rw'inyoni ruri haba hagaragaza ikintu giteje akaga kandi akenshi ni igiteje akaga nyine inyoni zega ziza ubwenge zishobora kumenya ngo hariya ahantu hari intare ukaba iyo zibonye ikintu gishobora kwitambika ikiremwa muntu ntago zivaho ngaho zirirwa zisakuza mpaka icyo kintu kihavuye. Ese bigenda bite mu gihe inzoka ikurumye? Ikintu cya mbere ugomba gukora ni ngombwa ko umenya ishusho y'inzoka yakurumye ukamenya ibara ryayo ubundi ukihutira kujya ku ivuriro rikwegereye. Inzoka irandubye ni bwoko ki ngo ntago nayibonye ariya ni amakosa uba wakoze. Ikikuruma ugomba guhita ugerageza kumenya ishusho yayo. Ese iri muri za zindi zifite ubumara? Ni kigufi kirabyibushye gifite umutwe ujya kumera nk'umutima kirabyibushye gifite amabara ashashagirana cyangwa ni karekare karashyororotse gafite utubara twiza agatwe kako kari burungushi? Ese amaso yakameze gute? Ugomba kumenya ishusho y'inzoka ikurumye ukamenya ibara ryayo ubundi ugahita wihutira kujya ku ivuriro rikwegereye. Waba uzi abitwa abagombozi, abavuzi gakondo bagombora ibijyanye n'ubumara bw'inzoka n'ibizini nyamaswa, ukanyarukirayo nta gutinda, nta kuvuga ngo nzajya yejo. Ikindi ihutire gukuramo ibikomo, wihutire gukuramo impeta nimba uyambaye, cyangwa se wihutire gukuramo isaha kubera ko ibyo bintu ngo byongera ibibazo mu gihe urimo kubyimbirwa. Urumva wambaye impeta, wambaye igikomo kikwegereye, wambaye isaha igufashe, inzoka irakurumye utangira kubyimbirwa. Utangiye kubyimbirwa rero bya bikomo ya mpeta iba kimwe mu bintu bishobora gutuma amaraso yawe avura vuba cyangwa se kubyimbirwa kwawe kurushaho kwiyongera niyo mpeta cyangwa se nicyo gikomo. Inzoka ikimara kukuruma rero uhita ukuramo ibintu byose bishobora gutuma wabyimbirwa. Babandi bambara amashanda mu nda, babandi bambara twatuntu ku maguru, ikimara kukuruma kuramo. Icya gatatu ari nacyo cya nyuma, irinde kunywa inzoga, wirinde kunywa ikawa, wirinde kwizirika ibitambaro cyangwa bande, ndetse wirinde no kwinyunyuza amaraso ngo urimo uragerageza kwivuza. Tujya tubona amafilime ngo inzoka ngo yamuriye ugahita ugenda bagakata ahantu bagakuramo ariya maraso. Yego birashoboka ko byaba ari ubuvuzi, ariko irinde gukora ibyo bintu. Wirinde kunywa inzoga kubera ko unywa inzoga cyangwa ikawa amaraso agira arihuta aracayuka cyane akihuta, akaba byanatuma agera mu bwonko vuba cyangwa se mu mutima vuba bikarangira upfuye. Irinde kwizirika ibitambaro cyangwa se za bande ngo urimo kwivura. Irinde kwinyunyuza amaraso nyamuneka, ntago ari byiza kubera ko ubumara bushobora kuba bwari butari burenge mu mavi, wakwinyunyuza amaraso ukaba ufite nk'agasebe mu kanwa tayari mu bwonko, ni hafi yaho ngaho rwose wabituranye. Nuko ikiganiro cyacu reka tugisoreza ahangaha, tumaze kugera ku isaha y'isaa moya zirenzeho iminota 58. Ikiganiro ni Inkera y'Ingagi, ni urusobe rw'ibinyabuzima. Nkurarikira gukomeza gukurikirana ibiganiro byose bya Nedred, ariko nkubwira ko mu cyumweru gitaha kuwa kane nk'izi saha tuzaba turi kumwe mu kiganiro Inkera y'Ingagi, ni urusobe rw'ibinyabuzima, tuganira ku binyabuzima bitandukanye. Nitwa Nkindi Patrick, mwarare aharyana. Bye. Inkera y'Ingagi. Ubuzima bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo. Mm.